ruri hasi cyane y'urwo basanzweho sirito muri kice cya mbere cy'umukino hari abakinnyi bari hasi wenda tuzagugarukaho ariko mu by'ukuri ni ikipe ya PFC yari ifite impamvu yo kwinjira mu mukino uko yawinjiyemo na Rayon Sport mu buryo tubuse tubisenguye nk'abanyamakuru ku makuru wenda umuntu amaze no gutanga ni ikipe mu by'ukuri yinjiye mu mukino uko byari byitezwe. Rigani Lorenzo yatujyanye mu mujyo wa Rayon Sport wo gutangira kureba ibyatumye ihura n'ibibazo no gutsindwa n'iki byose niho yahereye. Mu kibuga abakinnyi ba Rayon Sport bagaragaye nyine nk'abafite ibibazo biri motive byatumye batsindwa bira bitego muri 45 n'ikibazo naheraho. Turabanza tubwira abantu bacu ko twagarutse kuri YouTube nabonye hari abatwandikiye benshi. YouTube yacu yasubiyeho ubwo abakunda kutwumvira kuri YouTube bari hanze y'u Rwanda cyangwa se n'abari mu Rwanda bifuza kutwumva kuri YouTube ni Radio Rwanda murebe ni YouTube channel ifite abantu kwa aribwo tugisubiraho hari abantu 1200 so muze muri benshi ndabizi mutegereje kwa mwatwumva muri benshi ubwo rero twaje turahari YouTube muze kabisa nagari imibare yacu muratwihangana ku kabazo gato kari kabaye hariko ku munsi wa derby turabizi ko mugomba kwa muhari muri benshi uko biteye rero ikibazo cyo kuba Rayon Sport itari motive ni kimwe mu bibazo bishobora gufasha adversaire gutsinda bikanatera equipe ya Rayon Sport abakinnyi bwo nibo mvuga kwa batari motive birumvikana n'abakinnyi rero bamaze amezi abiri badahembwa kwa gatatu ntabwo baguhembwe ukwa kane kwarashize tugeze ku itariki 5 z'ukwa gatanu birumvikana ko na amezi abiri ahubwo kwa gatatu nako kwatangiye bari bijejwe ko bari buhembwe amafaranga azava muri match ya APR ndetse n'ikipe ya Police ndetse ni ya Rayon Sport na Mukura uziko bari bazihurije hamwe muri stade Amahoro kugira ngo amakipe yombi abone uburyo yabona amafaranga ahagije. Rayon Sport bizeraga ko hari bonekemo amafaranga ashobora kuba yava mu byibura umushahara w'uku kwezi kwa gatatu kwashize wenda bakaba basigayemo kwa kane gusa. Ibyo rero ntago byabakundiye kuko amafaranga APR na Rayon Sport zakoresheje kuri match ya derby nta nubwo zayagaruje bahombyeho miliyoni imwe bateranyije bombi kwako abantu ntabwo baje not kuri derby kuri izi match za Peace Cup zo demi finale match z'igikombe cy'amahoro zo kwishyura. Niba rero nta mafaranga yabonetse abakinnyi bagiye mu kibuga batahembwe nabonye sera umugore we babibajije baramubaza bati ese kuba mwaje muri iyi match nta mishahara yanyu mufite ntiyabimwe mu mpamvu zaba zabateye kudatsinda cyangwa kutitwara neza. Aravuga ngo ku bwacu twe twaje tuje gukinira CV zacu ati kuko nubundi na mbere yuko dukiniye match hari n'izindi twatsinze kandi ibyo bibazo bihari byo kudahembwa. Yabivuga gutyo ariko ntabwo 100% bikuraho umuntu nyine kuba atiyumva neza cyangwa atisanta neza muri we yaba afite ibibazo by'amafaranga yaba ari ishusho aboneramo ko ubuyobozi butamuri hafi ko bikwiye iyo promesse bahawe ntiyubahirizwe ya nyuma ya match z'igikombe cy'amahoro zo kwishyura ntahabwa amafaranga yaba ari impamvu yatera umukinnyi mental cyangwa se mu buryo bw'imitekerereze kuba dahari. Ariko icyo si cyo kibazo gusa kuko rero harimo n'ibindi bibazo binamazemo igihe bindi bigenda bivugwa. Ushobora kwibaza impamvu Kadimende yayo utakimubona muri 18 abayibereye mu rugo igikondo ni kimwe mu bibazo. Afite bene wabo ba Senegal bakina imbere ye umare nyingi ndetse na Isudianye uramushinja ibintu akajya muri media akabinyomoza. Ushobora kwibaza impamvu Aimable atakigaragara mu kibuga ni bya bibazo byaturutse kuri za match za Marine toza Mazimpaka. Ushobora kwibaza impamvu Mazimpaka atari kuri touchline ni ibyo bibazo byaturutsaho. Uri mu mikino 7 ya nyuma isoza saison umutoza aragiye cyangwa se imikino ya nyuma 8 Robertinho uzanye umutoza. Ushobora kwibaza ese no mutoza uri kuri calibre neza 100% ya groupe afite asa kwe ko premier coach cyangwa se yaba assist ahubwo umutoza wenda umurusha
experience CV ntanamurenganyije nagiye kumutemera itaka kuko siwe nashyiraho ikibazo aba yatanze ibyo afite kuko nakwibaza ahubwo nubwo butwari bwo kwemera kwinheltinga iyo squad ifite ibyo bibazo byose tumaze kugarukaho kudahembwa abakinnyi bahagaritswe batari gukoreshwa n'ibindi byose ukemera kwifata hagati mu mikino isoza iyo blame sinayimushyiraho kuko yaje asanga ibibazo bere ntabwo bigiye kuba iby'kwitirirwa rwaka gutsindwa nta nubwo rwose navuga ngo hari ikosa yakoze ridasanzwe nubwo tuza kujya mu kibuga ibyo yari yapanze bitakunze ariko nabwo ntitwabara nyine kwibaza nyine nivo zirangana za coaching staff zirangana urwego leadership ya club birangana yumva ko Rwaka Claude akwiye guhabwa inshingano zo kujya gushaka igikombe cy'amahoro cya shampiyona mu mezi abiri ya nyuma nta na support afite kuko tumaze kuvuga ibijyanye no guhema so niba wamugana bamubona iyo capacity mu bice rero bine bigize umupira kuri axe iri reka duhere kuri iri mentale ugiye gushyira ku munzani ufashe ubuzi bwa APR bugiye gusura abakinnyi afande yagiye kubasura kwa kangahe ni kwa kane kwa gatandatu bari bukine ku cyumweru niba fandaje akaje avuga ngo ntacyo tutabahaye natwe nimuduhereze icyo twifuza undi akaza avuga ngo tumaze amezi abiri tutabahemba mutwihanganire ntabwo tuzabambura motivation ntizisa ndi umuntu mfite umuryango Rayon Sport nta mazina hari ikintu twitiranya abantu bahora bavuga abantu bavuga ngo ngo you have to pray for the shirt ngo ugomba gukinira umwambaro w'ikipe ngo ugomba kuwubirira ibyuya those are stories. The reality is that I have something to take home. Mfite umugore, mfite abana, mfite bashiki banjye, mfite barumuna banjye, mfite bene wacu, mfite ibibazo bijyanjye, nkeneye gusohoka nyuma y'iyo match, nkeneye kwishyura inzu, nkeneye kwambara, nkeneye wenda kuzuza inzu ndi kubaka, nkeneye wenda kugura kabanza, nkeneye niba iyo jezi remereye y'ikipe yitwa Rayon Sport hakwiye ko harimo bihwanye nicyo nanjye nkuramo sinzi niba byumvikana wiremereza jezi mu bigwi n'amateka n'abafana n'ibiki shyiramo nabihwanye n'ikijya ku mufuka wanjye icyo APR bafunze iyo detail. Ejo navuganye na Gilbert Barafinda nyuma ya match ndamubaza ise hari ikintu kidasanzwe cya prime ubwo wenda CDS General Mubaraka muganga yabasuraga yababwiye iki hari ikintu cya prime yabijeje kuko byavugaga ko Reyo prime yashobora kugera mu 500 kuri buri mukinnyi kuri iyi finale. Nashaka kumenya niba icyo APR yategewe cya prime cyo kingana gute. Gilbert yabanje kurahira ku Mana arambwira ngo nta kintu kidasanzwe ikipe gidutegera ku mikino ikomeye ati kuko uburyo tubaho by'ubwabyo ntabwo bisanzwe ugereranije n'andi makipe. Yavugaga ngo ibintu byose ikipe tugomba byose ibiduhera ku gihe. Yavuze ngo kuva yagera muri APR bumvisha ko yabanje kurahira kuva nagera muri APR ntirakerwaho n'iminsi 5 mu kumpema. Iteka ryose abakinnyi babaho bumva kubera iyo mibereho nuko kubafata neza iyo bari byo bagenzi babo ko babaho bumva barimo umwenda club umwenda management ya equipe umwenda iyo leadership ya PRFC. Iyo ni motivation ihagije wakomeza. So aho siyo nshaka gutinda cyane kuko hari n'igihe wenda wasanga hari n'ikipe hari n'igihe itsinda itarahemba nabyo bibaho. Mu kintu kiri mentale ndagarukamo gato ko turanaliza ibice bine mbere yo kujya mu kibuga neza. Ndagaruka ku mpamvu y'urugamba, ku mpamvu y'intambara, ku mpamvu ya match. APR yari maze yaherukaga igikombe cy'amahoro 2017. Indi finale bagezeho Rayon Sport yarabatsinze. Murabyibuka igitego kimwe cyane ndahimana 2015. No 2023 Rayon Sport yatsinze APR kuri finale. Nujya kubireba ukareba
abayobozi ba APR bose n'abayobozi bakomeye mu ngabo bose bari baje kuri iyi match, kimwe nuko n'abayobozi ba Rayon Sport bari baje nyine. Ako hari utaranihuta hari n'umuntu rwose bagwaye liste yabo oya wabatubajije ahubwo kuko ngo hari abajenerali benshi cyane hari abo nagiye mbasha kumenya, hari n'abandi ntazi, harimo niyo mpamvu ndi kwirinda kugira uwo mvuga wenda hatagira uwo nsiga. harimo General Mubaraka Muganga SDS yari ahari, mukuru w'ingabo z'u Rwanda, harimo Lieutenant General Jean-Jacques Mupenzi Chief of Air Force, harimo Major General Vincent Nyakarundi mugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda ku butaka, harimo Major General Alexis Kagame Chief Reserve Force, harimo Major General Dr. Ephraim Rurangwa Neo ushinzwe ibijyanye n'ubuvuzi, Rurangwa ashinzwe Medical Service, Chief Medical Service. Harimo Major General Wilson Gumisiriza Division Commander Mechanized Division, harimo Brigadier General Cyubahiro Mukasa General Headquarter, harimo Brigadier General Deo Rusanganwa Chairman wa APR akaba na Division Commander wa Task Force. Abo nibo ba general generals uko bavuze ni barindwi uhereye kuri boss wabo CDS. Reka duhere bari muri stade Amahoro, ubwo abandi nyine ntavuze n'abari munsi ya general. Reyo suko tudashaka kuvuga abayobozi bayo bari bawukaniye ariko Reyo nayo ifite abayobozi kandi nabo bari baje nabo, kandi ntago ari abantu biyoroheje wenda si abasirikare, ariko ni abantu nabo bafite icyo bavuze kandi gikomeye mu buzima bw'igihugu, muri private sector by'umwihariko ni abacuruza benshi. Ariko niba turi abajenerali bangana gutyo tukaba twakoze ibyacu byose, iyo image natwe n'aba turi muri private sector dukwiye gufunga iyo detail, kuko bakomeye mu gice cyabo bayobora cy'ingabo, ariko natwe tuvuga ko turi abakire, tuvuga ko tuje guhindura ibintu, tuvuga ko turi abasaza b'ikipe, tuvuga ko dufite des milliards et des milliards, so we have money, we have to deliver. Nta indi story umwaka muri aba president 10 ariko nta ntembwe, nta birangana no kumbwira ko mudahari rwose, birasa naho bitaniye. Lorenzo iki mfitiye umumaro ntabwo ari ukumbwira yuko mfite aba president 10, iki mfitiye umumaro nuko bampemba cyane, byaruta nkagira umwe ariko kampemba. Rega abantu babyumva n'uburemere kuko turi mu kwezi kwa nyuma kwa sezo, natinze kuri iyo ngingo kubera ko nyuma kwa sezo it's one of the biggest issue idemotiva abakinnyi kandi bimaze igihe muri Rayon Sport. People can come bakabisiga bakabyororosa bakabihindura byiza, ariko people should understand the fact ko umukinnyi wakoze agomba guhemberwa igihe. Iyo ngingo ubwo tuyiveho. Now tujya ku ngingo ya kabiri, twavuye kuri Romantar kuri Santaga, tujye noneho mu gice cya technique. Reka nange ubutumwa gatoya noneho tugaruka tujya muri gice cya technique. Very good. Hari kwa mbere ngarutse ku murimo mbona diri hii nakayeho, yatuze ko leta yahembye APR gahemba biba bisa nyine, ubwo umwe yakoze cyiza undi ntiyakoze cyiza. So tactique rero ubundi ikipe yose igira uko umutoza aba yapanze bari bukine. APR yapanze 3-3, sorry 4-3-3, Rayon Sport ipanga 4-3-3, ni formation tumaze kumenyera bose bakina isa. Iyi animation iyo bayanima, iyi formation bayanima, uburyo bakina uyu mukino iyo wapanze 4-3-3 akenshi ukeneye gusatira cyane, hanyuma byaba ngombwa ukaba washyira wenda block muri mediane cyangwa hagati mu kibuga kugira ngo ikipe nyine yawe izibirire hagati cyangwa yakira imipira hagati cyane. Akenshi usanga ikipe zakinnye gutya ariko zikunze gukina nyine abo batatu bo hagati iyo badafite umupira, iyi kipe yawe idafite umupira, babandi bo ku ruhande ubwo no kuvuga 7 na 11 baragaruka bakabiyungaho bagahinduka 5 hagati, bagashyira imbaraga nyinshi hagati, bakabuza ikipe ya adversaire kuba yasora umupira iyo ujyana muri defense, kuko buri wese abayirinda ko izamu ryegerwa. Bijya gusa igisigara n'uburyo gusa bwo kubikora neza cyangwa kubishyira mu bikorwa kugira ngo ikipe yawe bikore. Icyo ni icyambere. Imipangire sinyitindaho, nge ndashaka gutinda mu animation no mu tuntu tw'ingenzi tudetaye. Detaye ya mbere, iyo ufite match nk'iyi ikomeye ya derby, best players aba opponent ni abantu bo gutinya no kwigaho
ukabashakira plan ibabuza kuza kwitwara neza. Ndashaka gusobanura ko iyo ufite ikipe muhanganye ifite umukinnyi nka Muherekeve hagomba kuba hari plan imubuza gukina neza. Abakinnyi nk'abatara muri APR hagomba kuba hari uburyo bubabuza gukina neza. Ibyo niko bigenda, wiganye n'imbaraga za adversaire muri lo collectif ariko no mu ma individu bantu ku giti cyabo ushobora guhindura match ku giti cyabo. Reka njye kuri detail y'iyi match. Umukinnyi wa APR witwa Watara, Rayon Sport yari ifite plan yo kumufatisha umukinnyi witwa Dafe n'umukinnyi witwa Bugingo kuko nirwo ruhande yari ari guca, bari babizi ko amaze iminsi aca ku ruhande. Kuki Watara? Kubera ko Watara twagiye tubisobanura cyane, ashobora gukina ku ruhande, ashobora no gukina satira, ariko ubwo buryo kina ku ruhande ni uburyo ubutuma uruhande rwa APR rukoreshwa ari urwe, rugaserva imipira imbere kuri rutahizamu cyangwa se rukanahindura imipira ku rundi ruhande rwa Gilbert, akaba ari ibikorwa cyangwa se gufinishinga birangirira. Ndagira ngo byumvikane ko Watara niwe mukinnyi APR yubakiraho umukino wayo ku ruhande, noneho agakrea danger ikaza gusorezwa kuri rutahizamu Omedi cyangwa ikaza gusorezwa hirya ku rundi ruhande rwa Barafinda. Birasobanuka? Yego. Now ufasha abakinnyi babiri Dafe ni umediateur utari mubi nubwo atafite wenda fitness 100%, ni umukinnyi ukina yitonze agakina zone ye, ntago burya akunda kurenga zone wamuhaye gukiniramo. Hanyuma akazana Bugingo wagize match mbi cyane, kuko kubura kwa Bugingo muri marquage ngo aba ari iruhande rwa Watara byakururaga umukinnyi witwa Umar Nyingi akava mu mutima wa defense akaza gusanga Watara. Uko gusohoka mu mutima wa defense byasigaga umukinnyi umwe wa Rayon Sport mu mutima wa defense ari we Yusudiani. Icyo kintu already niba watangiye kubyumva habaye icyo gutangira gustretchinga, gukurura defense ya Rayon Sport bakayikura muri position zayo. Yagira ngo tubijyanemo neza abantu babyumve. Iyo ufashe umwenda urimo elastique ukawukurura, elastique kumwe uyikurura nyine ukabona umwenda ubaye muremure, equipe ikwiye kuba idafite espace yasize hagati y'abakinnyi n'abandi. Ntabwo ikwiye kuba iredutse, ikipe ikwiye kuba yegeranye, ikipe ikwiye kuba iri compact, ikipe impamvu tuvuga ngo ikwiye kuba yegeranye hagati y'umukinnyi n'undi atarimo intera nini nuko ibaye nini byorohera opponent kubona hecisha umupira. Espace ni nini, therefore ndabona ahantu cisha umupira. Iyo rero uyikurura ka stretchinga, iyo yitatanya bikoroheye, bisobanura yuko basiga umwanya munini cyane wacishamo imipira. Ndashaka kubisobanura gutya. Watara yabaye ikibazo, ariko Watara ndaza no kumugaruka byihariye, yabaye ikibazo kuri Reyo ku gitego ku mupira Keve yaratakaje hagati mu kibuga. Manze mu byumva iyo best player Keve nabibaza muri half time honyine atakaje imipira 4, kapiteni 4 4 balls, harimo n'uwo yatakaje bahita bajya kwatsinda igitego cya mbere. Yabwo nabonaga ari imipira igera muri 7, sinzi uko nayibonaga ariko muri match yose cyangwa muri half time. Muri half time biranashoboka kuko wenda nogezaga hari n'igihe nshobora kuba ni nko kumentioning wenda Simone wenda atakaje baro yose yamugeragaho bayimwakaga, ariko umupira rero yatsindiwe mu igitego ni Keve arutakaje igitego cya mbere. Now niba atakaje umupira akawufata Ramineba ni picho ufashe, ni picho urekipeye kuko niwe wagombaga kwamufasha. Picho yisaho hande yayisaho wa Watara, ni picho yiso upasa Watara, ni babiri bakoze iki gitego. Ntuza niwe waje kutanga uwa kabiri, niho Ramineba yajemo bari gukora counter attack na baruboneka. Now niba picho uri gukina kugira ngo azibire nimero 10, ni nimero 6 ari kuzibira nimero 10 Keve amwambuye umupira agahita utanga kwa Watara. Watara yakiriye umupira mu kibuga cya Reyo, ariko yatangiye kwiruka ari mu kibuga cya APR. Bivuga ngo yakoze sprint byibura itari munsi ya metero 50. Nango APR yarekipeye mu kibuga cyayo, Watara umupira bawumuhaye bawumuhereza mu kibuga cya Rayon Sport. Passe bayitanze yambukiranye umurongo gabanya mu kibuga kabiri. Wumvishe cya kintu cyitwa gusiga espace, niho Omar Nyingi yaziye rero. Ndashaka kubanza duhera aho ngaho.
ni gute pico yarekipeye baro imbere ya box ya APR imbere yayo gatoya ariko pasi yatanze ikambukiranya umurongo abanyamo ikibuga kabiri umupira watarakajya kuwakirira mu kibuga cya Rayon harimo umwanya uri mu busa utari mu mukinnyi wa Rayon Sport aho niho uhera nta mukinnyi wa Rayon Sport warimo igihe narekiperaga n'igihe narekuye umupira aho nawutanze intera irimo yatumye nyine watarayiruka uko kwiruka nta mukinnyi wari uhahagaze ngo akupe iyo baro igomba kugera mu kibuga cya Rayon Sport iturutse mu kibuga cya APR guhagarara nicyo nakubwiye gustretchinga equipe no kuvuga ngo Rayon Sport mu buryo bwo guhagarara uburyo bahagararaga byari nabi cyane iyo espace imaze kuboneka rero umupira watara ariruka arawufata bamutera tackle ya mbere arayisimbuka umupira arawukomezanya ubwo muri bwo guhagarara uwakamuteye takire wa mbere ni Bugingo Hakim banzure bano byagomba kuba biri iriya balo mu gihe Keve yarari hariya ari kujyana umupira mbere yo kupica umwaka kuko wizi neza ko batara aca ku ruhande wowe ukaba ukina hagati mu kibuga witwa Dafe kandi mufite umupira wowe na Richard mukwiye kuvugana umwe agomba gufunga uruhande ruriho Dafe undi agomba gufunga muri mediane hagati nicyo bisobanuye dufite ball kariya ni muhire Keve turamukinira inyuma kuko dufite abandi bakinnyi batatu b'imbere abakinnyi batatu b'imbere n'abawingabere na rutahizamu Keve ni ball kariya turajya inyuma ye gatoya kuko dufite afite abandi bantu batatu bari gukinira imbere ye bikumvikana neza therefore mu mihagararire rero ni nkaho Rayon Sport niba yatekerezaga ko igiye guhita yataka APR yose uko yakabaye ku buryo nta muntu n'umwe uri busigare muri mediane ashobora gukupa danger mu gihe APR yarekipera arono sinzi iyo confiance bayikuye ariko muri rusange mediane nyine ya Rayon Sport yari chambarde yari irimo akavu yari tatanye ntabwo yari hari nyine tubanze tureke gutinda kuri Bugingo watetakira gahusha dutinde kuwa kabaye ahagaze ahantu kugira ngo Bugingo ni Omar Nyingi ni Omar Nyingi yahiteye yarahusha uba Bugingo ntiyari mu mwanya we Bugingo yari yazamutse Suleiman Dafe ntiyari mu mwanya we kuko hano Keve yatakaje umupira ari mu playmaker inyuma ye hari ubusa iyo baro rero uburyo watarahirutse metero 50 iragiye irasohotse imaze gusohoka yinjiye mu kibuga cya Rayon Sport arayirukankana kuri sprint Omar atera tackle arayiswata umukinnyi arakomeza yinjira muri box asanga undi mu defenseur wa Rayon Sport uriya yacenze bwa nyuma ni Ndayishimiye Richard warasubiye niwe bacenze asanzeyo umukinnyi araje ahagaze aho ngaho akoze icyo bita fake pass aramukanze nk'ugiye gupasa muri penalty ntiyabikora amukubita agakroshe ashuti shot igitego kijyamo igitego cye ku giti cye watara a solo goal igitego yikoreyewe nkawe hatari mu ndi muntu best player kuri derby umukinnyi mwari mwizeho ko agomba gufatwa n'abakinnyi babiri Dafe ndetse na Bugingo atsinze igitego akoze sprint ya metero 50 yiruka atsinze igitego yerimenya abakinnyi ababiri atsinze igitego ikipe itarabasha kwiregrupa ubwo nibaza icyo mu mupira twita rest defense baba defenseur baba bahagaze mu gihe ikipe iri gusatirwa ifite umupira iri gusatira ko nire yari ufite mbere uko bawubaka ababa basigaye bavuga ngo mu gihe bawutwaka twebwe turakora iki uko duhagaze inyuma turazibira gute ndabasigara akenshi usanga ari umulaterali nabazi kwiruka kurusha abandi byibura nka batatu babasigaye kugira ngo bankese nibaza nyine sprint ya metero 50 mwakoraga iki ni ikibazo gikomeye Serumogo bayisudiyanye nabigarura rero mu buryo kuko tukiri muri tactique uburyo bw'imipangire n'imihagarare y'abakinnyi ba Rayon Sport wabonaga ko byari nabi ntago bari tayari nka AP kuko n'imipira rero yageragezaga kugeza mu kibuga cya APRFC wabonaga neza 100% ko hari comportement irimo discipline nyinshi muri defense ya AP ku buryo batemeraga Rayon Sport kwinjira mu rugo rw'amahina rwabo no mpamvu Rayon Sport n'amakufra abiri yabonye mu gice cya kabiri yabonaga ari inyuma y'urugo rw'amahina ntibabemereraga kwinjira muri penalty iyo ni discipline ni uburyo uvuga ngo box yanjye ndayiproteja ntago bayikandagiramo so kuki rero watala tugomba kumutera icyotezo mbere yuko tugenda watara ndamuvuga bane kwa isaha ya kabiri nibindi bindi reka tumubikira isaha ya kabiri rero Rayon Sport gutsindwa igitego reka tumubike gutsindwa igitego ku munota wa 4 gusa byahaye APR motivation iri hejuru cyane byahise binagaragaza ko plan bari bakoze kuri best player
kuko niwe wari kuba makidi n'abakinnyi babiri ihise ipfa hakiri kare byahise bishyira Rayon Sport ku gitutu n'ubwoba bwinshi. Crowd ya APR irazamuka, imifanire yari idasanzwe iri hejuru, best player atsinze, motivation igiye hejuru, ikipe isigira gutuza kuko igitego barakibonye hakiri kare, igiye ku execute ibintu byayimeze neza, indi igiye ku gitutu, abafana ba APR bari kwimotiva, nizo factor twavuze zo hanze y'ikibuga guhembwa abandi badahembwa n'ibiki. APR yari imaze mu minota 5 gusa kwiyumva nk'ikipe igomba gutwara igikombe. Icyagomba gukurikirana no kubishimangira, turaje tubyinjiremo ku gitego cya kabiri, tunatera icyotezo na bawatara. Urakoze cyane kubisobanura neza cyane, ndumva igitego ngiye cya mbere mwumvisha uburyo n'amakosa ya Rayon Sport yakoze naho APR ikomeye.